kwakira ubuhanuzi igihe cyose ukibitse ijwi ry'Imana ntabwo uzakorwa n'isoni. Iyo umwana mu rugo rwaye bihutira kujya kumuvuza. Igihe cyose umwana ahangayitse bitera umubyeyi guhangayika. Kuba turi abana b'Imana aka gaciro mureke tujye duhora tukazirikana. Icya kabiri ni isezerano dufitanye n'Imana. Bakundwa turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ntikurerekanwa bene data icyakora kuri hafi tumenye ibyabaye kuba kera natwe bitugezeho n'ukuri yatangiye umurimo nina iza usohoza. Uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje, uraturinda nditwa, uturindira, urindira muri isi ishaje, Mwami we, uraturinda nditwa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo inzitane n'ibibazo byo mu isi wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nditwa. Haleluya, haleluya. Ndanezerewe nshimye Imana yarinze mwebwe mwese kandi nanjye kandinda Imana ihabwe icyubahiro. Nshimiye abayobozi b'itorero bantekerejeho bakantumira mu mavugabutumwa benshi dufite muri iki gihugu no hanze yacyo, bakantekerezaho bakantumira uyu munsi bakaba bampaye ikaze. Imana ibahe umugisha. Sabiye umugisha umuntu wese waje gusangirira n'Imana kuri aya meza. Mwese Imana ibahe umugisha. Sinzi niba aka kantu mukumvise, nari mvuze ngo nsabiye umugisha umuntu wese wemeye kuza gusangira n'Imana kuri aya meza. Imana ibahe umugisha. Amazina yanjye nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umubyeyi, mfite umugabo n'abana bane. Aha ntabwo ari ubwa mbere kandi si n'ubwa nyuma. Amen. Ndi umukristo wo mu itorero rya DPR, mbarizwa muri paruwase ya Rega, itorero rya Kora, ururembo rwa Rubavu, ariko ntuye mu mujyi wa Kigali. Ndanezerewe rero kuboneka mu iteraniro ry'abera. Ndashimira Imana ko ariyo iduhaye umunsi mwiza kugira ngo tuganirire nayo muri iri jambo. Mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye, ahantu nagiye nyura mvuga ubutumwa bagiye baduha intasho, ariko kubw'umwihariko umugabo Imana yampaye azi ko nje hano arambwiye ngo mbasuhuze. Sabiye umugisha umwigisha nsanze ari kubwiriza. Imana imuhe umugisha atuganirije ijambo ryiza riryoshe. Hanyuma munyemerere turambure Bibiliya zacu dusome mu butumwa bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Mariko. Ubutumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko, turasoma ibice bitanu
umurongo wa cumi na gatanu hanyuma turasoma umurongo tuze gusimbuka dusome n'umurongo wa cumi n'icyenda Mariko ibice bitanu umurongo wa cumi na gatanu ni page mirongo itatu n'icyenda hari ijambo rivuze ngo bageze aho Yesu ari basanga wari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi baratinya dusubiremo abahanga bavuga ko gusubiramo ngo ni nyina w'ubumenyi iyo usubiyemo ijambo nibwo uryumva neza dusubiremo aravuze ngo bageze aho Yesu ari basanga wari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi baratinya amen ku murongo wa cumi n'icyenda hari ijambo rivuze ngo ariko ntiyamukundira ahubwo aramubwira ati witahire ujye mu banyu ubabwire iby'imana igukoreye byose nuko ubabariwe ikubabariye aravuze ngo ariko ntiyamukundira ahubwo aramubwira ati witahire ujye mu banyu ubabwire iby'imana igukoreye byose nuko ikubabariye ku murongo wa makumyabiri aravuze ngo aragenda atangira kwamamaza idekapori ibyo Yesu yamukoreye byose abantu bose barumirwa mwakire neza ijambo ry'imana nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'imana mwami mana yacu araturinze uturinde umujinya wa satani uturindira muri isi ishaje uraturinda nditwa uturindira mwami we uraturinda nditwa nubwo twahuye n'ibigeragezo inzitane n'ibibazo byo mu isi wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nditwa wagaragaje ukunesha kwawe mwami we uraturinda nditwa ishimwe ishimwe nijyawe mwami we ishimwe nijyawe Yesu haleluya curanga benshi warabacuye baratase bararuhutse bagusewe ntakabuza tuzabonana nabo mu birori byo mu ijuru ntakabuza curanga mu birori byo mu ijuru ishimwe ishimwe nijyawe ishimwe nijyawe ishimwe nijyawe Yesu haleluya amen mukomere imana yacu amashi wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nditwapfa ibyo kutwica byari bihari ibyatwaye abandi
natwe byari kudutwara turashimira imana idutabara ibyo kuduhwanya bitaraduhwanya ubanza mutanyumvise turashimira imana idutabara kandi ibyo kuduhwanya imana idutabara ibyo kuduhwanya bitaraduhwanya biba bihari ibyahwanyije abandi abanyabwenge abakomeye abanditse izina abato abakuru mukomere imana yacu amashi tugiye kuganira ku ijambo rivuze ngo ineza ya yesu si ya none gusa ahubwo irasanzwe ineza ya yesu ntabwo ari ya none gusa ahubwo irasanzwe ndashimira yesu ni umugabo mwiza atandukanye n'abandi agirira neza bose atarobanuye ku butoni kandi icyo mukundira iyo muhuye uko agusanze si ko agusiga bimenyekana ko mwahuye mana ishimwe asiga ikimenyetso kizatuma bamenya ko wahuye n'umugabo witwa yesu muvuge ngo amen tumenyereye ko hari igihe uhura n'umuntu agasiga gukomerekeje ariko yesu icyiza muhura warakomeretse akakubera icomoro banza mumaze kunanirwa muhura warakomeretse agahita kubera icomo muhura uri inshike agahita kubera amashami abanyumvise haleluya niwe wenyine wanditse itangazo aravuga ngo nemeye kwishyiraho indushi tiyishyiraho abakire ubwo yishyiraho indushi wagize ngo ni izinyamata gusa se ni za nyabugogo ni za nyaconga ni yesu we ni za nyabihu wagize ngo ni mu rwanda gusa yewe imana iherutse kungirira neza mfata urugendo nurira indege umva ndabivuze noneho rero twari twagiye Dubai hanyuma tujya gushopinga tureme isoko hanyuma tumaze guhaha dushaka abakarani baradutwaza ibyo twahasha ngiye kubona mbona haje abakarani b'abazungu ndabona niba ujya no mu bazungu aba bakarani se uzi ko nawe harimo indushi uzi ko no muri amerika hari indushi izo zose yesu atarobanuye yaravuze ngo nizize zimusange araziruhura ni umugabo mwiza agutabara atitaye aho muhuriye ntabwo akubaza imyaka ntareba aho uvuka aho muhuriye aha agaciro icyo uzaba cyo akaba ari cyo aha agaciro aho kuba uri bucuri wanyu ntacyo bimutwaye kuba uri imfura ntacyo bimutwaye kuba barakujugunye yesu ntacyo bimutwaye hayigoze muhura barakujugunye agahita gutora sinzi niba mbivuze neza muhura barakujugunye agahita gutora tugiye kuganira ku ijambo rivuze ngo ineza ya yesu ntabwo ari iya none gusa ahubwo irasanzwe yesu yakoze ibitangaza byinshi muri byinshi yakoze reka tuvugemo kimwe aha ni mu gihugu cy'abamagadarene hari harimo umuntu ufite ikibazo nusoma urasanga ngo ni umuntu niko bibiliya ivuga w'umuntu abahanga rero bavuga ko igihe cyose uzasanga muri bibiliya hano handitse umuntu abahanga bavuga ko aba ari umugabo kubera ko abagore ntabwo
Ariko Yesu warakoze. Abagore n'abana nta gaciro bagiraga, ariko Yesu aje. Umva, aravuga ngo ndabizi ko abagore batagira agaciro, niho ngiye kunyura. Ndabizi ko abagore nibo bazanye icyaha mu isi, kubera ko nje ndi imbabazi, reka nyura ahanyuze icyaha. Ahanyuze icyaha aba ari n'ahanyura ari imbabazi. Ndafashijwe. Haleluya! Ako kanya abagore tugira, abagore gusa baba bakomeye Imana amashyi bakavuza n'impundu. Uwo wahaye ijambo Mana, uwo wahaye ijambo Mana we ararigira. Uwo wahaye ijambo Mana we, uwo wahaye ijambo Mana. Yeah, ababyeyi wahaye ijambo Mana, bagabo wahaye ijambo Mana, uwo wahaye ijambo Mana we ararigira. Amashyi ni kumva, mukoma amashyi kumve. Ababyeyi wahaye ijambo Mana, abana bato bahaye ijambo Mana, abo wahaye ijambo Mana we bararigira. Amashyi ari he? Urekeraho. Eya. Abagore baduhaye ijambo. Nasomye muri Bibiliya ngo Yesu yahagije abantu ngo 5,000. Noneho umwanditsi nawe arandika ngo abana n'abagore batarimo. Ubwo twebwe twari ibiki? Kandi abahanga bavuga ko iri teraniro, ego Mana yanjye, uza abagore n'abana ukuntu bari benshi, bari 20,000, ariko bo ntibababara, ahubwo ngo bavuga abagabo 5,000. Ndashimira Yesu rero ukubona mw'umumaro, nawe akaguha agaciro. Mumukomere amashyi. Noneho rero uyu muntu yari afite uburwayi kandi bukomeye. Uwavuga ko yari umusazi ntabwo yaba agiye kure y'ibyanditswe. Uyu muntu ngo yateraga amahane, hanyuma ngo bakagerageza kumuboha, ingoyi yose bamubohesheje akayica. Noneho bigera ngo ubwo ajya afata amabuye akikeba, ngo yararaga avuza induru ku manywa na nijoro. Hanyuma rero birangira avuye mu bantu ngo aragenda yibera mu irimbi, aragenda atura mu mva. Iteka ryose ngo yahoraga ari kuvuza induru, ari gusakuza, akajya mu misozi kubera amahane yagiraga cyangwa se yari afite. Avuga bati umuntu azamara abantu, ahubwo iririmbi yaje guturamo, reka inzira ijya kwirimbi tuyikureho, hatazagira abahanyura akabamena umutwe. Bigira inama bafata icyapa kibuzanya ko nta nzira ihari. Nubwo nize menshi ariko nanarize, sindavuga umubare wayo ku bw'umutekano wanjye. Ubanza iki cyapa baranditseho ngo danger d'amour, bivuze neza ra? Uhegereye. Noneho bituma abantu bose bagira ubwo. Abana baba bari gukina umupira kandi kamwe kati kira cyapa cyanditseho ngo iki, kandi kati suri kubona hatanditseho ngo danger d'amour.
eh kana kati biravuze ngo hegere wapfa niko twabyeze mu wakane utwana twaba twagiye kuragira twabona cyata umwami wacu Yesu udakangwa n'ibyapa udakangwa n'inzira bafunze aje mu gihugu cy'abamagadarene ari kumwe nabigishwa ngo yombokera muri iki gihugu hafi yiririmbi abigishwa bati kwa jina dori chapa Yesu ati ngo iki bati ntabwo uri kureba icapa Yesu atagaciro mfite kararuta icapa bati haranditse ngo uhegereye wapfa Yesu ati urupfu ninjye urutegeka narwo ndufite mu kiganza hangije bati Yesu dore n'abana nta muntu uhegera inzira yarabuye barayibuzanyije nawe have Yesu ati iyi nzira itagaragara ninje nzira haleluya bamubwira bati Yesu have nta muntu wanyura Yesu ati n'ubundi aho abantu batanyura niho njye nyura ati Yesu igicapa ntabwo uri kukibona Yesu ati imbaraga mfite zinyemerera gusuzugura ibyapa bamubwira ati Yesu harimo umuntu ateraga amahane Yesu ati wayateye amahane atari yambona uhuye nanjye aho gutera amahane arapfukama gaca mutana niwe mwakomera Yesu amashi baramubwira bati Yesu kubera amahane y'uwo muntu baramujugunye Yesu ati n'ubundi mu byanzanye ni ugutoragura uwo bajugunye Bibiliya ivuze iki wa muntu wabaga mwirimbi wabaga mumva ngo abonye Yesu abonye Yesu aho gutera n'amabuye komanda we aho gutera n'amabuye aho kwikebesha amabuye ngo abonye Yesu aravuye mumva agati wamva we nakubayemo ntarabona utegeka imva ngo ava mumva araza yikubita imbere ya Yesu arataka avuga ati duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose uravuga ibana neza ngo atangira kumusaba imbabazi aramubwira ati kurahi kurahije Imana tunyica urupfu rube n'agashinyaguro kuko Yesu yaravuze ngo dayimoni we muvemo amen abadayimoni batangira kwidekarara bavugira muri wa muntu batarega Yesu yaravuze atari kubundi mwitwa nde baridekarara bati turi ingabo kandi turi benshi ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye ubuhanuzi buravuze ngo ibikurwanya uhereye umunsi byidekarara iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko byamaze gucika intege aba bantu ko batanyumvisera iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko bitagifite imbaraga tutegereze ngo ndaza kugukoraho ahubwo ashyira ubuhanuzi iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko nta mbaraga bigifite abadayimoni batarega ntugire ngo turi bake turi benshi kandi koko bari benshi abahanga bavuga ko bari abadayimoni 600,000 urumva bari bake ariko Yesu udakangwa n'ubwinshi bw'abadayimoni abadayimoni bamwe bati tubabarire rwose ntudukure muri iki gihugu ahubwo hariya hirya hari ingurube twemerere twinjire muri izo ngurube ingurube ngo zari 200,000 ndashimira Yesu reka mpanure ubuhanuzi bukomeye agaciro Yesu yahaye umuntu kararuta k'ibindi biremo kanongere mpanure ikiru cyose baca Yesu ngo akubone yagitanga afashijwe
ikiru cyose baca Yesu kugira ngo akubone yagitanga. Yesu abwira abadayimoni ati hajya mumvuze ngo iki bati turaguhenda henze twohereze mwaziriya ngurube. Yesu ati nubundi mu byo naje gushaka ingurube ntabwo zirimo. Agaciro yaduhaye karuta kibiremwa. Ndashimira Yesu utaratugize inkwavu ntatugire ingurube. Ibaze inka twavukiye rimwe ubu yamaze gupfa barayiriye. Wehe yo mwavukiye rimwe dufite byinshi byadutera kubaha Yesu ntawuduhase. Ntawukubwiye ngo nyeganyeza mugenzi wawe, ntawukubwiye ngo simbuka karindwi, ntawukubwiye ngo vuga ngo he, ibyo yagukoreye bikwemerera kumwubaha ntawe uguhase. Abanyumvise haleluya. Mirimo yawe Mana irahebuje. Ukora byose Mana byose birahebuje. Nicyo kidutera Mana guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe bitera kugushima. Haleluya. Agaciro Yesu yaduhaye. Ubundi hari ibintu bigera kuri bine byagutera gukorera Imana ntawe uguhase. Bibabwire ntabwo mwananiwe. Cungana n'amasaha. Icyambere nicyo Imana yatugize cyo, icyo Imana yakugize cyo. Yohana yaranditse ngo bakundwa twebwe turi abana, umwana aruta umukozi wo mu rugo. Ubusa buranyumvise. Umukozi wo mu rugo uko yanezeza bashebuje ntabwo bamwandika mu irangamimerere ngo ni umwana. Elehos koten dice. Umwana mu rugo aryama aho ashaka, arya ibyo ashaka, yiga ku kigo ashaka. Uko yakwitwara kose aba ari umwana wo mu rugo. Uzumva bari kuvuga bati uriya mwana w'umunyamahane ntuwande. Abandi bati nanu wa Sebiduki. Kuba ari umunyamahane ndibikuye ko papa wari Sebiduki. Mbese agaciro Yesu yaduhaye kararuta k'abakozi bo mu rugo. Turi abana b'Imana. Kuba uri umwana w'Imana bigutere kuyubaha ntawuguhasa. Muri mbyarari mbye ngo bakundwa turabana b'Imana ari kuko tuzasa ntikurerekanwa bene data icyakora kuri hafi tumenye ibyabaye kuba kera natwe bitugezeho n'ukuri yatangiye umurimo nina iza usohoza. Iyo umwana mu rugo arwaye bihutira kujya kumuvuza. Igihe cyose umwana ahangayitse bitera umubyeyi guhangayika. Kuba turi abana b'Imana aka gaciro mureke tujye duhora tukazirikana. Icya kabiri
ni isezerano dufitanye n'Imana. Telehotrisine isezerano ufitanye n'Imana rikwemerera kuyikorera nta uguhasa. Baguca intege bavuga ngo yo ntabwo urarimbira muri mikorofone, uca uravuga ati isezerano ufitanye n'Imana rirarusha mikorofone kuremera. Bavuga bati wowe uraririmbira inyuma, uravuga ati aga isezerano mfitanye nima yiri kumbona mubi imbere nubwo bashira isezerano dufitanye nima. Nuca mu mazi ntabwo uzatemba, nuca mu muriro ntabwo uzasha, kandi birimo ibyo ntacyo bizagutwara. Elikote izine ntawe ukunyeganyije, ntawe ukubwiye ngo umva. Rero isezerano ufitanye n'Imana rigusunikira mu kuyikorera ntawe uguhasa. Babwire icya gatatu n'aho Imana itugejeje. Aho Imana aho tugeze hararuta aho twahoze. Subiza amaso inyuma, none hararuta ejo? None hararuta ryari? Banza mwebwe mutari kubyumva neza, none hararuta ryari? Ejo uri kubona bwije, uri kuvuga ngo ntiburaca. Ejo bateze imitego Imana ikayigusimbutsa, uyu munsi uracyariho. Ejo bavuze ngo uzagwa ku gasi, uyu munsi uracyariho utuye Nyamata. Haleluya! Bavuze ngo iwanyu nta cyiza kizahaturuka, none reba abantu baturutseyo. Uyu munsi hararuteje. Bavuga ngo ntuzabyara, uyu munsi uri mama baraka. Bavuga ngo ntabwo uzashaka, uyu munsi uri mu rugo rwawe. Ngo ntabwo uzikamira, uyu munsi uri kwigaburira ukagaburira n'abandi. Komera Imana yacu amashi. Uyu munsi hararuta ejo, utandamye ibirenge, uyu munsi Imana yarabigoroye. Mbisama, uyu munsi hararuta. Ngewe iyo mbivuze mbyumva cyane, mbyumva cyane. Uri kwimukira i Musanze, nababwiye ko uyu munsi ntuye mu mujyi wa Kigali, ariko nahoze ntuye ahantu hitwa Nyabihu, muri Bigogwe. Noneho rero nimukira i Musanze, ariko nimuka umugabo wanjye ari indembe, ageze igihe cyo gupfa. Nimuka ari Imana ibimbwiye, kubera ko njyewe ubwanjye kubitekereza ntabwo byari birashoboka. Umugabo yari ari indembe arwaye, reba umugabo avuye ku biro 84 agapima ibiro 44, aragenda aba nk'uruhinja. Aho namusigaga ni naho namusangaga. Hanyuma umunsi umwe nagiye mu murimo w'Imana. Reba hano nkubwire, igihe cyose uhaye umwanya iby'Imana, Imana nayo iha umwanya ibyawe. Kamabwira kandi, iyo uteranye kenshi utera imbere, ariko iyo usibye kenshi usubira inyuma. Aba bantu ko batanyumvise, iyo uteranye kenshi utera imbere, iyo usibye kenshi usubira inyuma. Hanyuma Imana yari yarambwiye ngo mwana wanjye, uyu mugabo ni njyewe wamuguhaye, ugenda uje mu murimo wanjye, nanjye nzajya ndabana nawe. Irambwira ngo umunsi wanze kuja mu murimo wanjye ukagumana nawe azapfa, ariko numusiga ukagenda nzabana nawe. Umunsi umwe rero ndi kubwiriza mu iteraniro i Musanze, umuhanuzi abagiye mu mwuka, ndashimira Yesu, agiye kugenda aravuze ngo sinabasiga nk'imfubyi, ahubwo mboherereje umufasha. Icyiza cy'uyu mufasha ngo ni uwo kubana natwe ibihe. Icyiza cy'uyu mufasha atuma tumenya ibizaba kandi bitaraba.
ndafashijwe no kuri kwima ikiza cyuyu mufasha aduma tumenye ibizaba kandi bitari Yesu Amen ibigutera kuvuza induru iyo bitangiye kugushotora bivuze neza ra iyo bitangiye kugushotora uyu mufasha arakongorera ati humura nyuma y'ubu buzima hari ubundi nawe ugahita ubitera inkokora yitwa abazimana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora ugahita ukubitamo umwambaro uvuga ngo kuko umwami imana izantabara nico gituma ugakubitamo agatambaro akavuga ngo gusenga nibwo buzima gusenga ni mi umuhanuzi abagiye mu mwuka aravuga tumva ko Imana ivuze iravuze ngo wasize ikibazo iwawe mu rugo Imana izi neza ubuzima bwacu yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema muhanuzi aravuga ngo iravuze ngo ikibazo ufite mu rugo irakizi kandi kubera kutakirebyeho ukaza kuyikorera inejejwe nuko uyikoreye nayikoze ico gitangaza mu rugo umugabo wawe ntabwo agipfuye nanje nahise nuzuzwa na mina umuhanuzi atumva ko Imana ivuze iravuze ngo nuko rero genda witegure wimuke nanje mba ndafashijwe na mina ariko ntanzungira ujura yibwiza ukuri ujura yibwiza ukuri ndavuga nta mina ariko ntanzungira Muhanuzi ati ravuze ngo imuka izabana nawe enda mina ariko nta nayi code Umuhanuzi atumba kwivuze iravuze ngo urahitamo kwimuka cyangwa gushingura umugabo wawe ah naize mvuga ni oya mpisemo kwimuka nagiye ngeze mu rugo umutware nubwo yararembye ariko waravugaga kumva tukavugana Abarambye ati mwagize ibihe byiza ntitwagize ibihe byiza. Imana yambiye ngo twimuke. Ati baguhaye inzu ati yamina niba baguhaye inzu. Ndi woye ati bagukodesheje ameza ngahe? Ndi woye nabyo. Ati narinzi ngo ni ngiye urwaye none ndi gusanga ari weho ndembe. Ndumva ukundi Imana yavuze. Imana yavuze ngo turahitamo kwimuka cyangwa kugushingwa. Ati no kunshingura birimo nti niko yavuze ata oya aho kugira ngo munshingure twimuke twahise duhaguruka nta kubipanga ariko mana amarirurira urira none nibwo buhamya kawe bwejo Ufite, ufite none, nibwo uhamya bwawe bw'ejo. Tumbira Yesu, niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza. Ubuzima bwawe mureke mbabwire umuntu wese Imana izakoresha ibikomeye imucisha ahantu hakomeye umuntu wese uzavamo umuti wo kuvugutirwa abandi bagakira Imana imutinza mu butayu ntabwo wabwira abandi ngo nibakomere utarabanje gukomera tawe uhabwa ipeti ataranyuze ku ikosi duhita duhaguruka mu buzima bugoye buruhije tugeze i Musanze mu mugi nta kindi cyerekezo twari dufite twicara muri gare umugabo ati none turerekeza he Imana niyibizi
abantu bakatunyuraho abatubonye nk'abasazi abatubonye nk'abataye umutwe buri wese akatubona uko ashaka ariko ndashimira Imana ifata icyo tuzaba cyo ikacyorosa mu mwanya ye kona mbona umupapa twari twarasenganye rimwe araza arambwira ati ni wowe sindi ni njyewe uyu mwana muri kumwe naho ari kuvuga umugabo wanjye nti ntabwo ari umwana ni sheri uzi ufite sheri w'umwana gucu ndoya nti ni uko yarwaye ati yo ati naringize ngo ni agahungu kawe urebye amafoto y'icyo gihe ukareba n'ayo munsi n'ayo uyu munsi wavuga ngo none harurutejo hanyuma arambwira ati none ko muri hano imana yavuze ngo twimuke ati yo ati imana yabivuze nanjye mparidisi ati yabaguriye inzu ndi oye mwakodeshe muye karitsiye ntayo abarokore mwarasaze cyangwa muba bazima cyangwa ndi muzima da nuhise ubwo wimutse ute nta nzu ntaho mwakodesheje nuhise muri gare ni imana kubwe ngo wimukire ndi ni imana yabivuze aranseka reka nkubwire akenshi umuntu uri mu muhamagaro abera ikibazo batarahamagawe kandi umuntu uzi yajya aba atahazi bibwira ko yayobye aranseka yangije ati reka nigenera ntawashobora iby'abarokore akigera imbere gato numva ijwi ry'imana nambwiye ngo mwana wanjye ntikaramye uriya ugusetse niwe ngiye gukoresha aragukodeshereza nanjye ntamina ariko yaransetse cyane amina igihe cyose ubitse ijwi ry'imana muri wowe rizakurinda gukorwa n'isoni haleluya rizakurinda gukorwa n'isoni ibyo kudukoza isoni tuba turebana nabyo amaso yabyo akarebana n'ayawe ariko akira ubuhanuzi igihe cyose ukibitse ijwi ry'imana ntabwo uzakorwa n'isoni mwami wanjye yesu uri ngabi nkingira ngo simbere n'inyuma singikangwa na satani ngo simbere n'inyuma singikangwa na satani curanga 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 satani ku karumwazi barabesha cyane satani yaduteranije n'imana irashisho sandi yatemera tumuntu wanjye namukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane ni muri twebwe subijemo bitatu burahari gerero ujyana byinshi ibyo umumaro bitarenze bitatu abarambwi ati cya mbere ndi umugabo wawe ararwaye imana irambwiye ngo iramukijije ndamina ati cya kabiri ni mufite ideni ryabananiye imana iraryishuye ndamina ati cya gatatu ni ahantu uba urakodesheje ndi ye nyiri igipangu yakubwiye nabi ntuzi ukuntu yandutse ati si wowe wababaye hababaye iyaguhamagaye ikimenyetso cy'uko imana yababaye irahamwimuye irahaguhaye arambwira ati ikimenyetso cy'uko ari imana ihaguhaye ukiva hano mu mazi uragera nyabugogo telefone uritaba niyo umugisha irabiturutse muri canada yeee nahise mbwira abo turi kumwe mu mazi ntindatashe bati ko ariwe wari uraduhanurira nti namwe mwihanurire ndatashe bati ko twari turataha saa kumi nti saa kumi ni iyanyu mwenyine nje ndatashe
ubundi nge uko nteye iyi imana ivuze nkumva ko ari ivuze ndahaguruka nkaja guhura n'ibyivuze aba bantu ko batanyumvise imana ivuze ukumva ko ariyo uvuganye nayo jura haguruka uje guhura n'ibyivuze